Yes. Reka nongere ngo ikaze kuri channel yacu ya Izo TV aho muri aka kanya tujye kurebera hamwe iby'inkuru irimo iratrendinga ku mbuga nkoranyambaga. Ni inkuru abatari bakeya bari kugenda bagira amagambo ajya atandukanye bayivugaho. Ibinyamakuru bigiye bitandukanye biri kugenda bivugaho amagambo ajya atandukanye. Ni inkuru ivuga ko umukobwa wa Perezida Habyarimana cyangwa se umukobwa wahoze ayobora igihugu cyacu cy'u Rwanda ni nyakwigendera Perezida Habyarimana, umukobwa we witwa Marie Rose Habyarimana Habyarimana mu masaha ari imbere cyangwa se mu masaha makeya arabasesekaye hano i Kigali cyangwa se hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Abatari bakeya bumva bamaze kumva iby'iyi nkuru cyangwa se bamaze kumenya amakuru ko uyu mukobwa araba ageze hano mu gihugu cy'u Rwanda, abatari bakeya bagize amagambo agiye atandukanye bagenda bavuga kuri iyi nkuru. Bamwe bagiye bibaza bati ese ikiraba kigenza uyu mukobwa ni iki cyangwa se ikiraba kizanye uyu mukobwa mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ni iki. Bamwe bagiye batandukanye bibazaga niba uyu mukobwa arabaje kuba mu gihugu cyacu cy'u Rwanda cyangwa se arabaje gusura hano mu gihugu cy'u Rwanda, abandi bakibaza niba arabaje gukora ibikorwa bya politike muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ni ibirimo byibazwa n'abatari bakeya ku mbuga nkoranyambaga, aho bamwe barimo bibaza cyangwa se bafite amatsiko y'ikiraba kigenza uyu mukobwa wa nyakwigendera Perezida Juvenal Habyarimana. Nkwibutsa ko uyu mukobwa Mary Rose Habyarimana cyangwa se uyu mukobwa wa Perezida Habyarimana Juvenal ari mu bamwe mubaje kwakira umuryango we ubwo umuryango we werekezaga mu gihugu cy'Ububiligi i Bruxelles. Ni mu gihe indege ya Perezida Juvenal Habyarimana yari maze gukora agisida hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, umuryango we wahise werekeza mu gihugu cy'Ububiligi i Bruxelles. Uyu mukobwa nk'uko ibinyamakuru bigiye bitandukanye cyangwa se amakuru agiye atandukanye byavugwaga ko uyu mukobwa we igihe indege ya Habyarimana yahanukwaga hano mu gihugu cy'u Rwanda, uyu mukobwa ntiyabaga mu gihugu cy'u Rwanda ahubwo yabaga mu gihugu cya Canada. Mu gihe umuryango we werekezaga mu gihugu cy'Ububiligi Bruxelles, uyu mukobwa ari mubaje kwakira umuryango we. Ndagenda ngaruka kuri bike cyangwa se bimwe byagiye bimuvugwaho. Uyu mukobwa mu gihe bibukaga umubyeyi wabo Juvenal Habyarimana n'umuhango wabereye i Bruxelles mu Bubiligi, ubwo bafataga umwanya bakibuka umubyeyi wabo Juvenal Habyarimana, uyu mukobwa yagize amagambo agiye atandukanye yagiye avuga muri uko kwibuka. Ni amagambo yavuzwe cyangwa se yivugiye ubwo ku giti cye ubwo yatangaje ati, ubwo ni ijambo yari yafashe mu kwibuka umubyeyi wabo, yaravuze ati nta butungane bw'abanyarwanda nta butungane bw'abanyarwanda bamwe bararenganyijwe, ati nta kwibuka abanyarwanda ukareka bamwe ukareka abandi abacu twabuze barishwe kandi turacyafite agahinda mu mutima, ati nta butabera turabona turababazwa no kubona harimo kwibuka bamwe abandi bakanga kwibuka. Ni amagambo yivugiye mu gihe bari barimo bibuka umubyeyi wabo Juvenal Habyarimana n'umuhango wari wababereye mu gihugu cy'Ububiligi. Ubwo bibukaga umubyeyi wabo Juvenal Habyarimana, umukobwa mu ijambo yavuze n'ayo magambo. Ndakubwira ko abatari bakeya bahise muri ako kanya baboneraho gufata umwanya baramusubiza, ubwo bamwe bamubazaga bati ese ninde wakubujije kwibuka. Bagiye batandukanye bagiye bavuga amagambo agiye atandukanye muri iryo jambo umukobwa yari amaze kuvuga, bamubaza ababa baramubujije kwibuka. Jarike Habyarimana cyangwa se musaza we Jarike Habyarimana, ni mu gihe muri uyu mwaka cyangwa se mu kwezi gushize, ni muri uyu mwaka turimo w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane, yari yerekeje mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubwo ikinyamakuru cyangwa se ikigo cy'ubutasi cya Kongo cyabihishuriraga ikinyamakuru cya hano mu Rwanda cyitwa Rwanda Tribune, cyamenyeje amakuru yuko Jarike Habyarimana yagiye mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bwari ubutumire yari yitabiriye bwa perezida w'icyo gihugu Felix Antoine Tshisekedi. Baje yagiyekereje muri icyo gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ubwo yagiranye ibiganiro na Perezida Felix Antoine Tshisekedi ndetse birangira ahuye na murumuna we witwa Irunga. Irunga mu byo baganiriye ngo baganiriye mu buryo bashobora guhuriza hamwe umutwe wa FDLR ndetse n'igisirikare cya FARDC mu gukorana cyangwa se mu gutizanya imbaraga, bakaba iyo mitwe yombi umutwe wa FDLR ndetse
n'igisirikare cya Congo FARDC bigakoranira hamwe mbese bikaba nko gutahiriza umugozi umwe ngayo nguko ni ibiri kuvugirwa ku mbuga nkoranyambaga reka dutegereze turebe ko uyu mukobwa wa Perezida Juvenal Habyarimana Marie Rose Habyarimana ari buze kugera hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda turebe ibimwe bigiye bitandukanye mu biraba bizanye uyu mukobwa wa Perezida Juvenal Habyarimana reka turebere hamwe cyangwa se dutegereze hamwe ikiraba kizanye uyu mukobwa mu gihugu cyacu cy'u Rwanda iyo makuru aragenda abagaragara cyangwa se ari busohoke kukira bakizanye uyu mukobwa wa Perezida Juvenal Habyarimana mu gihugu cyacu cy'u Rwanda turagenda tuyabagezaho